inzoka nto ku isi yitwa Barbados threads. Iyi nzoka igira uburebure bwa santimetero 10, mu gihe inzoka ndende ku isi yitwa python, iyi yo ishobora kugira uburebure bwa metero 10. Naho inzoka iremereye ku isi yitwa green anaconda, iyi yo ishobora gupima ibiro 249. Ishobora kandi gupima uburebure bwa metero 8. Biratangaje. Inzoka ni ikiremwa gifatwa nk'umwanzi kandi nk'umugome. Ibi ni nabyo kuko iyo irumye umuntu bishobora kumuviramo n'urupfu iyo atabonye ubutabazi bwihuse. Mu moko 3500 y'inzoka abarirwa ku isi, amoko 600 yazo niyo yonyine ashobora kugira ubumara. Ibi bivuze ko inzoka zigira ubumara zitarenze 25% by'inzoka zose ziba ku isi. Muri ayo moko agera kuri 600 y'inzoka zifite ubumara, zica abasaga 1 miliyoni ku mwaka. Bitewe n'uburyo inzoka izwi nk'inyamaswa y'inyamakare, bituma uyibonye wese umutima we uva mu gitereko iyo akiyibona. Gusa ibyo ntibibuza abo mu bihugu bitandukanye nk'Ubushinwa, Philippines, Thailand ndetse n'ahandi gufata inzoka nk'ifunguro ryiza kandi ry'agaciro. Uyu munsi reka tuganire ku nzoka, tukubwire byinshi bitangaje wamenya ku nyamaswa y'inzoka. Twifashishije ikinyamakuru gikomeye cyitwa Days of the Year mu kubategurira iki kiganiro. Kanda subscribe kuri uyu muyoboro w'ibyegeranyo n'amakuru bivuga ku ngingo zitandukanye kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Niba ukunze iyi video kandi wakanda like. Nge nitwa Obed Rugwiro, nguhaye ikaze. Ntibikiri ibanga, abamaze kutumenya baratwirahira. Icyanzu.com, igisubizo kuri buri wese wifuza ibikoresho byiza bya electronic 99% byiganjemo iby'aba content creators, kuko twiyemeje kubashyira igorora. Tugufitiye ibikoresho byiza bituma utandukana n'ibibazo by'amajwi, birimo microphone z'ubwoko bwose, zaba iz'imigozi n'izitari iz'imigozi. Abamashusho namwe ntitwabarengeje ingohe, kuko tubafitiye ibikoresho bitandukanye bituma utandukana n'ibibazo by'amashusho. Muri byo twavuga nka camera stand, phone stand, ring light, gimbals, amatara ya kamera ndetse n'aya telefone. Kandi ibi byose biri ku giciro gito mu buryo budasanzwe. Agarushyo kandi waba uri Kigali cyangwa se uri mu ntara, ibikoresho tubikugizaho mu buryo bworoshye kandi bwizewe. Si ibyo gusa, kuko tugufasha guhitamo ibikoresho ukeneye bigendanye na content yawe ukora. Serivisi dutanga ku Cyanzu.com ni serivisi utasanga hano ndabarahiye. Sura website yacu ni www.icyanzu.com maze wihahire, cyangwa se uduhamagare kuri 0788 42 11 33. Wanadusanga aho dukorera ni Kigali mu mujyi, munsi y'inyubako yo kwa Makuza, hamwe na Icyanzu.com tugukorera umuti. Ubundi buri mwaka hari umunsi umwe mpuzamahanga wahariwe kwizihiza inzoka. Uwo munsi wizihizwa ku wa 16 Nyakanga buri mwaka nyine. Uyu munsi washyizweho kugira ngo abantu bongere bibuke ko hari amoko menshi y'inzoka, bityo barusheho kwitwararika no kugira amakenga, kuko zimwe muri zo zigira ubumara nk'uko twabikubwiye. Ubundi inzoka ni ectothermic, iri mu nyamaswa zidafite mu mubiri uburyo bwo kuringaniza ubushyuhe. Ubushyuhe bw'inzoka bugengwa n'uko ikirere kimeze, na niyo mpamvu zikunda kota izuba cyane kandi zikaba zitabarizwa mu bice bikonja cyane. Inzoka ishobora gutura mu migabane yose yo ku isi ukuyemo umugabane wa Atlantika, bitewe n'uko uyu mugabane ubaho ubukonje bwinshi, kandi inzoka ntizikunda ahantu hakonja. Kuko inzoka ikunda ubushyuhe, ibyo rero bituma imara umwanya utari muto ku izuba ishaka ubushyuhe, yamara kumva bubaye bwinshi ikongera ikajya kwihisha ngo bugabanuke. Inzoka ntigira amahane, kereka gusa igihe iri guhiga cyangwa se iri kwirwanaho. Ifite ubushobozi bwo kwikuraho uruhu, bimwe byitwa kwiyuburura cyangwa se kwiyunuza bitewe n'ikinyarwanda ukoresha. Ibi ikabikora inshuro ziri hagati y'2 cyangwa 3 mu mwaka. Inzoka ni ikiremwa kitagira imboni z'amaso, ikindi ntizigira amatwi agaragara inyuma ngo zibe zakumva ijwi nk'uko umuntu yumva.
ahubwo zigira amatwi abamo imbere zikayakoresha zumva umuvumba cyangwa se kunyeganyega kw'ahantu zegereye. None se inzoka zirya iki? Inzoka ni inyamaswa z'indyanyama, gusa bitewe n'ubwoko bw'inzoka zihiga udusimba dutandukanye, aho inzoka ntoya zishobora kurya utundi dusimba turimo iminyorogoto, ibikeri, imiserebanya ndetse n'utundi dusimba zishobora guhiga. Ni mu gihe inzoka nini ishobora kumira ingurube nto, inkende, isha n'izindi nyamaswa zikiri nto. Inzoka imira umuhigo wayo bunguri itagombye gushunaho, ikawumira wose kuko nubwo igaragara nk'aho ari nto, ifite ubushobozi bwo gutandukanya urwasaya rwo hasi n'urwo hejuru bikagera kure, kuko urwasaya rw'inzoka ruri elastique. Ni ukuvuga ko rero icyo iba yagize ubushobozi bwo guhiga cyose kitayibera kinini ngo kiyibuze kukimira. Mu kwirwanaho inzoka zikoresha uburyo butandukanye burimo kwihisha ikiyoberanya, kurumana cyangwa se gucira ikintu cyose ibona ko kiri kuyishotora. Ibyo ibikora igamije gushyira ubumara bwayo muri icyo kintu cyangwa se umuntu uri kuyishotora kugira ngo ibashe guhunga uyishotoye atagifite intege zo kuyirwanya. Inzoka ntigira inzika ngo ibe yakwihorera, iruma gusa ikintu kitari ifunguro ryayo mu buryo bwo kwirwanaho gusa. Ntishobora kwanduranya ngo irwane kereka hagati yazo gusa, kandi nabwo zirakirana ntizirumana. Muri iki gihe inzoka ziri kugenda zicika kubera iyangirika ry'ibimera muri rusange, birimo nk'igabanuka ry'amashyamba, bigatuma zigenda zibura aho kuba n'ibizitunga. Kugira ngo ibi ubyumve neza, tekereza igihe uheruka guhurira n'inzoka nko mu myaka 2 ishize, ubigereranye n'uburyo wahuraga nazo nko mu myaka 10 ishize, urahita ubona ko igihe kizagera zikaba zanashiraho burundu. Ubushakashatsi bugaragaza ko inzoka ishobora kubaho hagati y'amezi 6 n'7 itabona amazi meza yo kunywa kandi nta kiraba, kuko ubusanzwe nyinshi zigira amahirwe yo kunywa amazi mu gihe cy'imvura, nubwo hari izibera mu nyanja zikaba zayanywa cyangwa se izimanuka imisozi zikajya kuyashaka mu masoko yo mu mibande. Ikindi gitangaje cyane, burya inzoka itari kubona ibyo kurya igabanya igogora ku kigero cya 70%, bimwe yariye bikazayitunga mu gihe cy'amezi 6 itongeye kurya. Ibi biratangaje. Kubera imikorere y'ubwonko bw'inzoka idateye imbere, burya inzoka igira ubushobozi bwo kugumya kugenda mu gihe runaka nyuma y'uko ipfuye. Kuba inyeganyega igakomeza kwizunguza kandi yapfuye ntibivuze ko iba igifite ubuzima, kuko ubwonko bwayo buba bwamaze gupfa kera, ariko bitewe n'ubushobozi yifitemo ikaba yakomeza gukora urugendo kandi yapfuye. Inzoka igiye gupfa ushobora kuyifata ntitera amahane, cyakora ku bantu mworora inzoka, igihe uzabona igaragara nk'iyapfuye, si byiza guhita uyihamba kuko zigira ubushobozi bwo kumara umwanya munini zigaragara nk'izapfuye, nyamara zifite ubushobozi bwo kubaho. Icyiza rero, wahamagara muganga w'amatungo akabanza akayisuzuma mbere yo kuyihamba. Ubushakashatsi kandi bugaragaza ko inzoka ishobora kurama imyaka 20 kugera kuri 30 bitewe n'ubwoko bwayo. Mu kororoka hari amoko atera amagi, hakabaho n'andi abyara utwana duto, ikaba yabyara kamwe cyangwa 2. Hari n'andi moko kandi y'izitera amagi hatabayeho kubonana n'ingabo mu cyitwa parthenogenesis, kandi zikororoka. None se ni gute inzoka zizwiho kugira ubumara bubi bwica ziribwa kandi uziriye ntagire icyaba? Hari uburyo bwabugenewe bateguramo amafunguro y'inzoka, kandi ubwo buryo bukaba bwizewe ku buryo budashobora gushyira mu kaga uziriye. Abahanga bavuga ko iyo ugiye gutegura inzoka nk'ifunguro ry'umunsi, ubanza kuyica, nyuma yo kuyica ukayica umutwe kuko aba ari wo wuzuyemo bwa bumara, hanyuma ukawujugunya. Nyuma yo kuwujugunya ushyushya amazi akabirindura ku rwego rwo hejuru, hanyuma ukayazana ugasuka kuri ya nzoka washyize mu ibase cyangwa se isafuriya. Iyo ubikoze, inzoka itangira kuvaho amagaragamba n'uruhu rwayo rugatangira koroha. Icyo gihe rero iyo nzoka iroroha, hanyuma ukayifata ugashishuraho rwa ruhu rw'inyuma.
ikiba gisigaye ni ukuyibaga ugakuramo inyama zitari ngombwa n'ibindi bitaribwa biyibamo nk'amara n'ibindi bidafite umumaro. Icyo gihe uba ushobora guteka inyama zawe nk'ibisanzwe niba uzi uko bateka inyama. Abenshi mu barya inyama z'inzoka bavuga ko burya ngo inzoka ziryoha cyane kuko ngo zimeze nk'amafi. Ngibi ibyo twari twaguteguriye ku nyamaswa y'inzoka. Naha dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi, tugushimira cyane aho twabanye. Nk'ibisanzwe mwari kumwe nanjye Obed Rugwiro. Mukomeze kugira ibihe byiza, turabakunda, naho ubutaha Imana ibarinde.